Bigeze ku rwego Kamaraza kicara imbere ya kamera akavuga uburyo Sky tuyanywe iki mugo basanga imikoranire bagombaga kugirana na Sky tuna Kamaro hari ukuntu Kamaro azaba ari mararyamo umuntu witwa nde Sky tu kubera iki bivugwa ko mu gihe Kamaro yajyaga gusinya iyi contract ya konseri ye yimye ku mafaranga umuntu witwa Sky tu kujya kubona ngo nakoresheje ngo ikiyobyabwenge mugo sibyo ibyo byonyine byonyine n'icyaha bashobora kuba bamufungira kuko tugiye bakananestinga ibyo bino nibabibone mu maraso yanjye cyaba ari ikibazo hakabaho ikindi kintu nacyo namuregera kunyangisha public bro hakumana ubuye amashari none n'ikindi kiriya kintu cyo kuvuga ngo afite fact ngafite fact ngo yuko igitanda cyanjye ngo na garderobe ari yagwa biguse kandi abizi ko na yagubwiwe ku giti kiwe na wabizi mushiti yago na wabizi ku mutima wiwe umuntu najye atekereza kabiri so najye ngende imbere ya kamera ngende mvuge ngo Kamaro umwana we yapfuye nge nawe ni nge nawe twajyanye kumushyingura turi wababiri nagira nkumvisha uburyo ki urwango rwa Sky turushingiye ku mafaranga no gutera imbere kwa Sky tu ari nacyo kintu witwa Kamaro yagendeyeho iyo urebye iyi video ya Kamaro irimo ibintu bitatu by'ingenzi irimo ubugome bw'indenga kamera no kwangisha Sky tu abanyarwanda na content ya icara wige ubu Kamaro tuvuge yuko ari giye yamaze adafitano wo gutaha tubivuge arara mutubari none se tumwibutse yuko Kamaro umunsi afusha umwana we Imana imuhamaro n'urudukwe ridashira icyo gihe umuryango w'uwo mukobwa utashakaga yuko Kamaro agera mu maso yabo bikarangira uwitwa Sky tu ari ubaye umuhuza w'imiryango bakanajyana gushingura umwana wa Kamaro ndaho neza reka nizere yuko abantu bose bameze neza njyewe nitwa Rusaro nta bintu byinshi nshaka kuvuga ariko ndagira ngo ntange tumunyaje ntoya cyane y'ukuntu njyewe yago yamamagaye akansaba yuko nazajya kuri Yego TV show akampa amadorari ijana hanyuma tukavuga ukuntu nari ryamenye na DJ Briane n'ibiki ibindi bintu byinshi bitari byiza birimo guhara bikumenya n'iki njyewe rero nyuma naje gufata umwanzuro wo kutazajya kuri Yego TV show kugira ngo mvuge ibyo bintu kuko ntabwo nzi neza ko nari kuzibabarira cyangwa ikindi rero njyewe n'inzagira ikintu nzaba imyaka zabibajwe rero sinzi ibizambaho kuko namaze kubivuga redi njyewe nari ndambiwe kubona nyine umuntu ashobora kugenda agaharabika abantu bose uko yiboneye just kuko afite utwana turi hanze ahangaha dufite inzara ashukisha ubufaranga bwiwe iyo urebye izi chati ndaza kuzihereza umuntu witwa Gaposha zishyireho ni umuntu witwa Rusaro yaranditse ngo hahaha winsetsa suzi ko nakubwiye ngo azampa amadorari ijana hanyuma mvuge yuko natinganye nawe Buriyani uyu mutipe kubera inzara nini ngo ni Fabie yiyise yuko ari umukunzi wa Buriyani bahuriye hehe byagenze gute uyu mutipe yamenyaniye na Buriyani ahantu muri sauna uyu mutipe akaba afite kagiso ko gusabiriza no kwanga gukora akirwa tera amashida abantu nakubiswe nababaye nabuze inzu nabuze Buriyani atangira kujya mu wabwo buhumbi veni tarani Buriyani atangira kumufasha gutyo birangira uyu mutipe yishyize mu ntambwe 90 zo kwita yuko bakundanye yanditse agira ati Buriyani ndebye ikiganiro cyose bari abagabo bakoze mbonye bakuvuze nabi cyane ariko gusaba imbabazi Buriyani mutipe w'umunyamakuru twavuganaga kuri telefone nazi ko ari kundi kodinga yarabizi none ndabona yarabishyize mu kiganiro ayo namaco yinda ndakwinginze mbabarira amakosa ndayemera wibijyana muri ribo Buriyani ati man mfite aho ngeze izina ryanjye mfite abana ndeberera rero sinareka ngo munyangize izina ntibibaho arongera ati rib igomba kubikemura kuba rero mvuga ko umuntu twakundanye kandi simubeshyera twarakundanye twabaye inshuti nzi ibyo namufashe nzi ibyo namukoreye niba bigize icyaha azandege ntacyo nzitaba dusabire imbabazi
kandi kindi ntago neze kongera kumuvugaho kundi amakuru mfite rero right now nuko DJ Brian yabyukiye kuri Libu agiye gutanga ikirego buri muntu wese wo muri Uganda afite ubwoba Emile afite ubwoba Sky tu yatitiye yagarenda kwinyarira Turi kumwe kandi na Sana Juice yo mu gakombe ni ji nziza ni ji wabona muri alimentation yes ikwegereye ni ji wabona muri supermarket ni ji wabona kuri boutique ikwegereye harimo mango apple ndetse na cocktail kuri sonoro amakuzo karindwi 8/12/13/044 kwifuza kurangura Sana Juice yo mu gakombe uburyohe ntagereranywa ndabasuhuje yemwe mbaye ni kazi tubana umunsi wundi mwe mukundambukana kurikira amakuru y'ibiganiro byacu 5/5 ni 3D TV Rwanda yo nitwa Romeo Janvier ni kumwe na Faxman Original camarade ngo ayikaze kuri 3D TV ngo ayikaze kabisa nange kugiye ku postinga reka ngushimire kabisa ya amahoro y'Imana abane nawe ndetse n'abakunzi b'ibiganiro bya 3D TV mbashimira mwese mukomeje gukora subscribe mukundi ibiganiro bya 3D TV umunsi ku munsi mwe mwese mutari mu buyobe nk'abandi nabonye All right. Ni kamarade turi kumwe uyu munsi tugiye kuganira mu buryo burambuye naho turi buganiye ku nsanganyamatsiko zitandukanye twibanda tunibaza ku nkomoko y'ikibazo gikomeye cyaturitse hagati ya Kamalo ndetse na Sky Two ibyo hari abafataga show business abandi bakabigiriza umutima cyane tunagaruka cyane kuri post ya postinzwe na Dr. Utuma Twishima Abdalla akaba ari minisitiri w'urubyiruko hano iwacu mu gihugu cy'u Rwanda twibaza byinshi ku bijyanye n'aya matiku ari muri show business yamaze gufata indi ntera akaba ari cyo gihe cyo kwitonda no kugarukira twari tugeze tukubaka ibyo tugakomeza gusigasira ibyo twubatse aho gutekereza gusenya ibyo twubatse muri rusange ni show business ni cyane kandi goye cyane kamarade abenshi babitangiye ari udutwiko ubwo misinjira mu kiganiro cyane ariko after that biza kuza kwisanga byavuyemo ibazo bigiye bitandukanye nonge ngo ikaze kamarade kubefite ndagushimira nanone nshimire buri muntu wese mube tayari kugira ngo mukurikirane kino kiganiro akantu ku kandi ndagusabye nihagira akantu kagucika buri kantu kose ukagendereho kugira ngo tuceri dusesengure ese uru rwango ruva kuki ese uru rwango rwatangiye gute ese uru rwango rwarangira gute ndagira ngo mbabwire ngo ari ikiganiro twakoranye nawe ndakubwira ngo igiye kigiye kugera aho umuntu muri show business nyarwanda yiyahura akicwa cyangwa akagirirwa nabi byinago twabyemera byo narabivuze hari nayo mpamvu abonye iposte turi buze kugarukaho ya minister Abdalla Utuma Twishima turayigarukaho buriya iriya irakomfirima ibyo nakubwiraga byose warumbajije ikibazo cya mbere kimeze gute nakoranye ikiganiro na Kamalo ku munsi w'ejo hashize ubwo sinzi n'igihe abadukurikiye bari bubonere kino kiganiro cyari ikiganiro cyo gutanga ibitekerezo bwite by'umuntu cyane ku bimaze iminsi biro muri show business umuntu yibaza ngo ntigeze aho ikomera yego muri ikiganiro niho mu kugaragaza imikomerere yacyo Kamalo yagaragaje uburyo atabaniwe neza n'umuvandimwe we badahuje ADN ariwe Sky 2 akorana hano umunsi kundi kuri 3D TV Rwanda mu bitekerezo yatanze ntago byanyuze abagiye batandukanye bakoresha imbuga nkoranyambaga n'ibitekerezo byifashishijwe na Yago by'umwariko ubwo yakonfirmaga yuko ari Yago wagize uruhare mu igurwa by'ibikoresho byo mu nzu cyane cyane mu cyumba bya Sky muri rusange n'ibintu Sky yasobanuye avuga yuko Yago ategeza amugurira ibyo bikoresho byo mu nzu muri rusange ahubwo yamuhaye amafaranga turi kuvugaho ni pale wa Sky baba n'ubuzima bwa buri munsi babanye umunsi ku munsi mu kiganiro cyashize byageze gute byagenze gute kugira ngo abagabiranaga uyu munsi show business turimo gukora igeraho noneho umwe atishimira ibyo mugenzi yamuvuze kugwa no kuri Sky na Kamalo narakubwiye ngo inshuti nizo zangana aho ubushuti bwanyu aho bugera burangirira ni naho urwango rwanyu
rurangirira mukagira gute mukaba mwana icyo cyangwa mukaba mwakorana nibindi bigiye bitandukanye byashobora gukira umuntu wari wese muri danger zone ari nayo mpamvu mu kigano twakwanye nakubwiye gutya ngo ndagira ngo mbikine reka mbivuge turekera aho ngaho urwango rwa Sky 2 na Kamaru rushingiye ku maco yindi urwango uri kubyita urwango ushingiye kuki hari uruhari iyo wumvisha ikiganiro cya Kamaru wumva avugamo mugo wumva avugamo uburyo kingo yamuneraga mu ntoki right ni ibintu tagombye kuvuga dusabe nimbabaza abantu bari yo kino kiganiro barimo gufungura kuko na magambo tugomba gusubiramo yavuzwe mu kiganiro tutavanyemo akantu kukana imwe muri systeme yarangije abaraperi mu Rwanda no kuvugwa kwiho kuvugwaho yuko amwe byabwenge byatumye amwe abanyabwe mu baraperi babahanga barangira Jay Paul nyakwigendera byamuvuzweho ba Fireman byabavuzweho nabandi yego iyi ni systeme imanipira ubwonko bwa buri munyarwanda wese iyo bakumvishe yuko hari ibikoresho ujyufata hari ibiyo bya bwenge ujunwa buri munyarwanda wese tanya kugenda gahoro sinzi niba uri kunkurikira turimo kugenda iki kiganiro rero uwitwa Kamaru yakoze ni ikiganiro kirimo kiramanipira kinica imikorere ya Sky 2 Sky 2 tumuzi muri Sky 2 wabagahe na bagino tumuzi muri icara wige tumuzi mu mwandiko nibindi ndagira ngo nkwinjize mu kibazo byimbitse Sky 2 yagiranye na Kamara bagira gutya uruganda rwitwa B1 Gin rushaka abantu barubera brand ambassador mu buryo bwo kumenyekanisha ibikorwa ariko icyo gihe uruganda rwari rumaze iminsi utarabona ibyangombwa rurabibona rubibona uwitwa Kamaru arimo arategura icyitwa TikTok party yabereye hano nyuma y'umujyi wa Kigali muri Car Free Zone Imbuga City icyo gihe Kamaru ajya gutanga proposal kwa Papa Byenta nkuko yamuvuze Papa Byenta asanga ni fresh arabyemera ariko mu kubyemera icyo gihe Kamara jana na Sky 2 nuwitwa Wambatawe wakora kuri Flash TV ikiganiro Mbato Jiego. Mbato Doroje. Bagezeyo Kamara yerekana proposal ye yerekana ko ari konse izakwikirwa n'abantu byiburi 1,500 kandi koko byarabaye abantu bari bahari. Yerekana abahanzi agomba gukoresha hari harimo Mico the Best, Papa Cyangwe, Sky 2 abagahe nk'uwo bajyanye nyine hari harimo uyu oya Benovio nagara umuhanzi aracyari mutoya uyu Zero Trap ni umuhanzi ariko ukiri mutoya Zero Trap hari harimo uyu mutipe usubiramo indirimbo z'abandi bamwita Sirivizo iyo konseri narayitabiriye yewe n'uyu Papa Byento ni umuvandimwe wanjye turaziranye mu buryo bumwe cyangwa n'ubundi Papa Byento nk'umuntu ukeneye kuzamura industry ariko akeneye no kungukira muri ibyo bitaramo atanga amafaranga inoti ya 500 kugira ngo azashyirehe stand aho ngaho yanobaza ibikorwa bye anyway icyo gihe nta nubwo yacuruje amafaranga menshi ariko byamuhaye igishushanyo mbonera kimwereka ngo urubyiruko ni rwo rwitabira amashow ngomba gushora muri nde muri Kamara icyo gihe rero Sky 2 yitangiye proposal ye barayifata biriya bintu Kamaru yavuze ngo bagiye kubafata ari babiri ntabwo ari ibyo yababeshye
nagerageje kuganira na Sky 2 sinzi niba uri buze kumfasha mu kanya gatunze gukina audio ya maye kugira ngo tuvane abanyarwanda mu gihirahiro mbere ku buryo ki iyi industry amashyari yo gutera imbere kwa buri muntu ashobora kuzarangiza bamwe mu ba uyu Sky 2 atanga proposal ye ayitanze uru ruganda B1 Gene rukora inama bari baramaje gufata buri nguni na buri kantu buri nguni na buri kantu ninje waba connectinze na papa byento ubahamagara barabikubwira mu kiganiro baradiringa kontra barisi nyama faranga yabemereye ni sawa yego barayafata hari hakenewe umuntu gunduza gushyira itafari kuri B1 Gene nta nubwo turi bukomeze kwivuga kugira ngo tutayamamaza kuko nago batwishyuye nta namafaranga yabo baduhaye icyo gihe umuntu witwa Sky 2 inama iraterana basanga Sky 2 numwe mu bantu bafite strength ziri gukoreshwa mu gihugu afite content zirenze ebyiri iyi campaign nange kwivuga amazina cyangwa nivuge na kibazo iyi B1 Gene ikoresha strategy ebyiri n'indi ya gatatu bagiye kuzana mu buryo bwo kwamamaza iya mbere bafata umuntu ukora ibiganiro byinshi kuri YouTube kamba menere nibanga system ya kabiri ni system bakoresha umuntu w'umu influencer ufite Instagram page irebwa kuko bakoresha kitwa collab yakizi ndagira ngo buri muntu wese atega amatwi yumva urwango rwa Sky 2 na kamaro rwahereye bavuye hehe uretse kubyita urwango ubyita ibibazo banze ubyita ibibazo impamvu mvuga ngo ni urwango bigeze ku rwego kamaraza akicara imbere ya kamera akavuga uburyo ki Sky 2 yanyweye iki mugo by'ubwabyo ni ukumusebya mu ruhame no kumwangisha abanyarwanda bivuze ngo content Sky 2 akora ayikora ari uko yafashe ibiyobyabwenge entre oya ntago nemeranya nawe ntunyemeranye nanjye kubera kuri ku mostinga ndi kuvuga njyewe ibyo ngomba kuvuga ahangaha yavuze ngo yanyweye nagavuze ngo anywa yanyweye rero biriya biyobyabwenge bavuga yuko ari no test bavuga yuko umuntu anyweye urumogi wanyweye mugo witeye inshinge babyita no test iyo wabinyweye niyo waba uri pasiteri ibyanga byakunda uzagaruka ubinywe ndaza no kugaruka kuri kamaro uyu mutipe Sky 2 yumvikana na bosi bamuha contract uramfasha ngo contract ya Sky 2 uyinsomere hano right now niba na ngombwa abanyarwanda muyibereke nina bona amazina y'umuntu ko biri bugorane urayabonaho hano wasenga aya masezerano y'imikoranire akozwe hagati ya Loot Investment Limited ni Loot nyine Loot ni company Loot Investment Limited ifite ikiciro gikuru ku Gisozi Gisozi Gasabo ifite iri yatini namwe yego nahirwa basengo Timoteo ufite iyi ndangamuntu na niri ya email na iri ya telefone ye iherwa na 70 witwa muri aya masezerano y'imikoranire wamamaza abamamaza biyemeje ibi bikurikira ingingo ya mbere kwamamaza hakoreshejwe imbuga nkoranyambaga zabo zose yego n'ahandi hose Roots Investment Group yabakenera ko bamamaza no kwemera Roots Investment Group gukoresha amafoto yabo na video zabo mu bikorwa bya Roots byose kandi ahariho hose. Ingingo ya kabiri wamamaza agomba gukurikiza gahunda y'iyamamaza yasabwe na Roots Investment Group yose. Ingingo ya gatatu amafaranga yumvikanyweho azajya ahabwa nangahe uyavuga izina naribi mu gihe cy'amezi atatu gishobora kongerwa ku bwumvikane bw'impande zombi yego ukwezi kwa mbere kwishyurwa akimara gusinya andi azajya yishyurwa buri kwezi
buri kwezi bisanzwe bikorwa mu Uganda. Mhm. Ingingo ya kane aya masezerano n'imikoranire akaba ayigihe kizwi kingana n'amezi atandatu atangira kugira agaciro uhereye ku itariki ya tarakina iriho kwezi nakuriho no mwaka naho byo ntago byujujwe yego ngingo ya gatano humvikanyweho ko uwamamaza azakora ibi bikurikira yego kwamamaza uwo ni abantu basenga Timothy yego kwamamaza products z'uruganda ku mbuga nkoranyambaga zabo zose arizo YouTube channel Entreplantes Wabagahe TV na 3D TV. Yeah. Instagram. Na Instagram. Mhm. Kabiri igihe uwamamaza agiye kuri field Roots Investment Group izajya imenya ibijyanye n'urugendo byose. Yego. Ayo masezerano akabateweho kashe ya Roots Investment Group Limited na tini namba yayo. Yego. Ariko akaba ari amasezerano adafite igihe yakorewe. Yego. Ntatariki nta kwezi nta. Iyo ni draft nguhaye. Nagira ngo nkubwire iki rero. Baricaye barasuzuma basanga imikoranire bagombaga kugirana na Skytu na Kamaro hari ukuntu Kamaro azaba ari mararyamo umuntu witwa nde Skytu. Kuberiki? Skytu yameretse yuko akora ikiganiro kwa Emirene. Emire nakurikirwa kurusha ari mu akurikirwa kuri YouTube yego abereka yuko afite content yitwa icara wige kuri 3D irarebwa cyangwa ntirebwa irarebwa cyane abereka ko Instagram page ye irebwa cyane iyo urebye ubona afite like hafi 20,000 icyo giye company rero iraconfirmira avuga ngo Kamaro akorerihe YouTube channel ntayo Kamaro Instagram page iri hehe ntayo Kamaro ni kanga head the choice live imuhamagaye mu kiganiro ngakora ikiganiro nta narimwe icyo giye company yibikize ku munzani irareba igasanga koko Skytu ari hejuru yande kandi n'umunyarwanda uri kudukurikira wese arabyumva cyane niyo ndagira ngo nshimire buri muntu wese unuka muri comment kuko nje birahandi njohera njewe nkunda umuntu unuka muri comment kuko binyereka yuko ikiganiro cyanjye wakirebye uyu mutipe ske tubirangira sinye contract ariko bivugwa iki bivugwa ko mu gihe Kamaro yajyaga gusinya iyi contract ya konseri ye yimye ku mafaranga umuntu witwa Skytu kuko Skytu yagombaga guperforminga muri iyo konseri ariko se wambabariye nkabazaga guplayinga audio nagerageje kuganira na Skytu urambabarira ndagira ngo wumve ahantu uru rwango rushingiye nkwere ku buryo ki iyi industry yabaswe n'ubugome ndetse n'amashyari bamwe mu bantu batishimye yuko abandi batera imbere umuntu nka Kamaro yarakwiriye kugirira ishyari Skytu akaza kuvuga ubuzima buri prive tutirengagije yuko Kamaro hari igihe cyageze nawe umucira karurutega adafite hataha adafite icyo kwambara abayeho nabi yisha mu kwa kwa Skytu ndagira ngo mfashe nkukinire aya majwi kuko bose nama niga yanjye kandi bose ndabemera re kujya ureba ukuntu mani abantu bo ku isi kwa ibintu by'ubusamani ukuntu twebwe mani inda izatwica mani n'amasera kadusaza singa ibyo bya bintu Kamaro yavugaga by'ijana na 50 reba ayo mafaranga wowe uhita umbwira urumva bro mani abantu barababazanya mani byadanje none se bro ibaze sibyo nge hari umuji wanje w'umwavoka sibyo ya wamamagaye anyereka ingingo ngo najya kuregesha Kamaro gusenya content yanjye urabyumva no kunsebya akoreshejwe n'umujinya n'inzoga mu buryo kandi bugaragara ubuhe kujya kubona ngo nakoresheje ngo ikiyobyabwenge mugo
sibyo ibyo byonyine byonyine ni cyaha bashobora kuba bamufungira kuko tugiye bakananestinga ibyo bino niba bibone mu maraso yanjye cyaba ari ikibazo ibyo nabyo yabisira hakabaho ikindi kintu nacyo namuregera kunyangisha public hakumana ubuye mashari none n'ikindi kiriya kintu cyo kuvuga ngo afite fact ngafite fact ngo yuko igitanda cyanjye ngo na garde robe ari yaguha biguse kandi abizi ko na yagubwiwe ku giti cyiwe na wabizi mushuti yago na wabizi ku mutima wiwe katari we wabiguse ahubwo yago ngiyewe yarambiye ngo ntupfusha amafaranga ubusa abantu bari bampaye amafaranga ndagenda ngiyewe nyaguramo igitanda ibyo bintu narabikoze mu bwino part 1 mu kiganiro cyanjye kiganiro cyanjye niwe kibonye kamara none so bro ubu nanjye nge kuvuga ikibazo cya kamaro brother umuntu najya atekereza kabiri so nanjye ngende imbere ya kamera ngende mvuge ngo kamaro umwana we yapfuye nge nawe ni nge nawe twajyanye kumushyingura turi wababiri none se bari ibyo bintu avuga byawe amafaranga ko twagiye tugiye gusinya turi wababiri nagira nkumvisha uburyo ki urwango rwa Skytu rushingiye ku mafaranga no gutera imbere kwa Skytu ari nacyo kintu witwa kamaro yagendeyeho iyo urebye iyi video ya kamaro irimo ibintu bitatu by'ingenzi irimo ubugome bw'indenga kamera no kwangisha Skytu abanyarwanda na content ya icara wige abashuti urwego bageraho bakundana rushobora no kugeraho bangana ariko se Roman nkurikira turi kugenda turakundana turi inshuti uri umuvandimwe ikigero cy'ubushuti bwacu kigomba no kugera ku kigero cy'ibibazo twagize tukabikemurana nge nawe si ngombwa yuko ibibazo byose biza imbere ya kamera none se ubu ngubu kamaro niwe mwere ubu kamaro ni umwana mwiza arimba muri kwari y'urubyiruko bwa Save nta kibazo afite ubuze ko nabyakora abayisimana ubu kamaro tuvuge yuko ari giye yamaze adafite aho gutaha tubivuge arara mu tubari none se tumwibutse yuko kamaro umunsi afusha umwana we Imana imuhamaro n'iruhuko ridashira icyo gihe umuryango w'uwo mukobwa utashakaga yuko kamara agera mu maso yawo bikarangira uwitwa Skytu ari ubaye umuhuza w'imiryango bakanajyana gushingura umwana wa kamara kamara nawe arabyemera mu kiganiro namukoresheje kuri 5 to 5 ni abavandimwe iyo mufitanye ibibazo rero hari uburyo mugira gute mu byaranja aho kugira ngo utize umuhoro ushaka kwica Skytu bivuze iki rero kamaro yubikiriye Skytu mu bihe yago afite abantu b'indindagire reka nkubwire bano bantu muri kubona bandika muri comment ngo big energy big energy big energy nta n'umuntu uzi ngo ninde wapfuye n'abantu babarindagire tu batazi ngo ni ibiki njyewe simbatinya kuko nta n'umwe ngaburira njyewe ukuri kwanjye kuba kuri ku murongo yego ni yego oya ni oya niba Skytu na yago bafitanye ibibazo nibahure biyunge aho kugira ngo nge nawe twakundana guri inshuti yanjye ujye gutiza umuhoro yago yago na banyabikoreye riposti arabipostinga bivuze ngo kamaro yafashije yago cyangwa yahaye amasasu yago yo kurasa nde Skytu sinzi niba uri kunyumva neza bivuze ngo ibyo nakubwiye ni ukuri bro tugiye kubona abantu bapfa tugiye kubona abantu bahura n'ibibazo bishingiye kuri izi nzangano ziri muri industry kubera ko sintekereza ko kamaro yapfuye guhuruduka ngo bigende kuriya byagenze gute rero hari ahantu hari system B1G yazanye yo gukora amaroad show mu tubari ni uburyo bwiza bwo kwamamaza iyi company twavuze haruguru yazanye tubizi neza yuko umuntu witwa kamaro n'umwe mu bantu bahostinga mu tubari twinshi mu mujyi wa Kigali akunze kubifashwamo nande na Skytu Skytu aramushyigikira ariko akamushyigikira buriya nk'umuntu umufasha kubera yuko kamaro nawe ntabwo ari igisambo
kamara abantu yatumiye arabagurira icyo kunywa n'icyo kurya n'umwana mwiza pe ntagari igisambo buriya kamaro kamaro yakugurira icupa kamaro yagutegera kamaro yagukura mu bibazo none icyo gihe bari bafite show iriho Sky 2 iriho buri nguni na buri kanu n'uwitwa Maji the Black iri bubera ahantu bita mu kigarama ku gataje icyo gihe umuntu witwa Papa Biento ari we nyiri uruganda azana na bamwe mu baherwe basanzwe bakorana bakora mu makenka yo nari buvuga ahantu icyo gihe na kamaro nawe aratumirwa arazaranywa mu kunywa rero umujinyu uramufata abonye uburyo sikayita ari gufatwa nk'umwami arabiri baravuga ati eh ibi bintu nagari buri nguni na buri kanu na Majid Black akagobye kwa bari babirimo ni njyewe na sketu twakabaye turi kurya ya mafaranga yiki yo kwamamaza aho ni intambara yahereye bivuze ngo ibibazo byabo byatewe n'ishyaka byatewe kandi nabivuze exactly icyo gihe bivugwa yuko kamaro yashatse kurwana mu kabari uyu Papa Biento aramubwira ngo uranywa iki muri aka kabari nkugurire buri kintu cyose ushaka kunywa birangira kamaro kubera umujinya ahise afata moto ajya kunywera mu kabari kari ahantu bita kagugu ari naho skype yamusanze barabicoca buriya abantu batabizi umuntu witwa Skype na kamaro nta n'umuntu wari ukwiriye kwinjira mu bintu byabo na abantu basanzwe biteranya ndetse bakanigira gute bakanicize wese ubizi cyo kiri mu bintu nzi nanjye Skype na kamaro bararwana bu bwami ngumi ku ngumi waze kubakiza bakagukubita nagira ngo nkubwire iki rero aya magambo y'umuntu witwa kamaro ashingiye kwishyara afitiye nde Skype arimo arabona izina riri kuzamuka riri kugwa winga vile ndetse n'iterambere rya Sky turi riri kugaragara kubera iki Sky ifite content kuri 3D icarawige akanarigira kuri Inyange TV show akanabigira no ku Isano Media agakora ibiganiro kwa Iremne aba diaspora bari kugohereza amafaranga iyo ukora ibiganiro byiza aba diaspora bari ku blessing tunabashimire aba diaspora bafasha bamwe muri aba bantu bo muri industry nsoza kuri ipuwe rero umuntu witwa Sky tuna kamaro bakwiriye kwicara bakareba ese icyo dupfana kiraruta icyo dupfa kuko none amfite amafaranga ariko amafaranga ntagakuraho yuko twaba inshuti nta nubwo akwiriye kutwanganisha ahubwo amafaranga akwiriye gushimangira ubushuti bwanjye nawe yego nibyo ngibyo kandi ni amakosa kwicisha umuntu ahahise he kose dufite ahise habi cyane ego kuburi muntu wese ubu none ahangaha hari umuntu wazaga bakamarade na Paulo ya Sauli ariko yaje kuba intumwa y'Imana yari wa Sauli wacaga ababyeyi amabere ngo batonse abana yari wa Sauli wicaga impinja ariko yaje kuba Paulo avuga neza izina ry'Imana no kugira neza kwanjye bityo rero na makosa kwicisha umuntu ahahise ko twese tugira ahahise abi muri rusange nibyari ibyo gusa ahubwo nagiye gize gutya mbona ikiganiro witwa yaguye hostinze umusore uvuga ko ngo yakundanya DJ Brian azana amafoto bari kumwe ndiye bitandukanye ku rukuta rwa Brian rwa Instagram insta story ye afata link y'ikiganiro yandikaho amagambo agira ati wacinye gute uku kutumvikana no kudahuza aho kugira ngo kugabanye umurego kurimo kuronyo umurego hagati ya yabo ndetse na Brian uyu mutipe kuvuga inshuro zirenze enye nta numwe arasubiza ubwo ndavuga kuri yabo uyu mutipe witwa Fabien ndamugarukaho urambabarira unginire aya majwi rero urakahereza bamwe mu nshuti zawe bagira umutima wo gufasha cyangwa se bakunda gufasha cyangwa se mu bakapfa baba bakire ora uvugeze wabuga ati hari umuntu rwose bagiye gusohora mu nzu ngomze kwishyura niba hari icyo mwamufasha ubahe nimero yanjye babe bamfasha ndebe ko iminsi yake icumi iminsi yakomeza kwisunika ndeke guseba ndeke kwandagara kabisa cyane ko abenshi baba banatubona buriya ku makamera baba bazi ko kafashwe tumeze neza ariko ndi mu mazi abira byahatari urumva nimba nyir'inzu muri mamezi atanu
yararambiwe utuvugane na kindi bite cyo kugurisha mutsinzi na mfite ni intebe narazigurishije umuntu wo kwicara kugakeka muri saro hasi ubunana abashyitsi nakakiri wanjye mu rugo kuko nafite aho kubicaza so ni ibi bintu bikomeye cyane kubera ubushomeri kubera ibibazo byo gukenanye n'umuntu aba ari gucamo ariko twizeye ko igihe kimwe bizagenda neza mfashije rero wamuzana abantu bashobora kuba bagira icyo bafasha basubira inama abagabanya umusonga iminsi kaminuza kugenda yisunika ariko nabonye nari nke y'amajobu wadupasayo kabisa tukagenda tugakorera ibiceri iminsi igakomeza kwisunika urakoze cyane ukomeze kugira umunsi uri kumva neza kurinde okay. Irarangiye ya mbere numve n'iya kabiri yego uzumve n'iya gatatu ndagira ngo uzumve ndagira ngo nkwereke impamvu ya Fabien kuri Brian bine na salo na dushe na toilette mu nzu nsubize inyuma gatoya mfasha kabisa wumve ko nabaga ikabuye mba mu gipangu cyanjye cyangenyine mu nzu ibyumba bine na salo na dushe na toilette mu nzu ewana uko ubukene bwagiye buza byarangiye byanze ndimuka nza tura mu gatsata njya mu nzu y'icyumba na salo ya 60 ariko nayo nyine urumva kwishyura bya biri gukomeza kwanga byaranze kabisa ntabwo byarananiranye uri kunyumva neza rero mfashije kugira ngo mbone byibura uwanyishyurira wamfasha kwishyurira ideni rya nyir'inzu nkareba ko umusonga wagabanyuka waba mfashe kuboko muri ubu buzima sinakwibagirwa kabisa sinakwibagirwa reba abantu bose umeraho ubuvugizi utera injuga turebe ko iminsi akicuma nanjye nabasha gusohoka muri ibi bibazo kabisa ndabizi nawe uri umuntu w'umugabo uranyumva uranyumva nta wundi muntu nawe nifuje kubibwira nanze no kubikoraho ikiganiro ariko ndavuga reka mbikubwire mu gikari nanze kubizana imihanda reka mbikubwire mu gikari nawe wenda wabikorera mu gikari ku nshuti zawe bikunze ni ukuri nazagushimira bitavugwa wiriwe neza kamarade makuru yesu ashimwe kamarade shagiye rero nabonye uri umwana mwiza umuntu mwiza kabisa uko nakubonye ngira nkubwire nk'umuvandimwe n'inshuti yanjye ngira nkubwire ngo nkorere ubuvugizi nkorere ubuvugizi kuko mfite ibibazo bikomeye cyane kabisa nabonye uziranye n'abantu bakomeye nabonye uziranye n'inshuti zifite akantu kandi zikora ibikorwa by'urukundo byo gufasha ubu aka kanya tuvugana Fabien mu bibazo bikomeye cyane numva nyiri inzu mugezemo amezi 5 kandi inzu mba munyishyura 60,000 ku kwezi ijya gutangira nyiri inzu nayo mugezemo amezi 5 mbere n'ubundi abana kubera ubushomeri n'ubukene mbura amafaranga ngurisha intebe nayo mfite mu nzu mwishyura amezi 2 musigaramo andi mezi 3 uko iminsi yagiye ikomeza kwicuma nashidutse nanone nongeye kwisanga mugezemo andi mezi 5 ni ukuvuga ngo ubu murimo amezi 5 abana nabuze aho nkura amafaranga nabuze ubwishyu ntabwo nagize ariko byaranze kubera nyine iminsi bijya bibaho ko iminsi iba mibi igahinduka umuntu sasa rero ikintu nashaka kukubaza kugusaba niba ugiye kurangira inshuti zawe bagira umutima wo gufasha wabamereye voice note ukayibanyereza rwose ukababwira bakamfasha kuko nyiri inzu abana yamaze kurandirwa kabisa gahunda ni ukudukubita priyave akadusohora mu nzu sinzi ngo nakerekeza mu nzira duhuye nyine ubona nta kibazo mfite ubona ndisa neza kuko mba nambaye neza kuko nkunda gusa neza ariko birankomeranye nushaka kurekeraho kamarade ko uwo ni Fabien uyu ni Fabien ko yaguhaye izi voice note nk'umuntu akwizeye mu gikari umufasha ngo unamufashe unamwakira ufasha mu gikari kuki ubishyize ku karubanda impamvu mbese ku karubanda ni impamvu uyu mutipe uya njyewe yabimbwiye azi nzi ngo ni n'umuntu wo gufasha numvaga mfite n'ubushobozi nanamufasha ariko naje gusanga ari umwe mu bantu bari gukoreshwa n'inda nini byagenze gute rero uyu mutipe akimara gukora bino bintu yahise ubwe yihamagarira yagaramubwiye ati uzi yuko narangiza DJ Brian
kuko nzi ko mufitanye ikibazo. Abantu bakurikiranye ikiganiro yakoze kuri ya Go TV show nicyo yahise ajya gukora kuri 5 to 5 ni ibiganiro bibiri bihinduranya ameze nk'uruvu hamwe ararasa umuntu witwa Jebriane akavuga yuko babanye nk'umugore n'umugabo mu kandi kanya akavuga yuko Jebriane ari umuresbien sinibwire rero uburyo ki wabana n'umuntu mubana n'umugore n'umugabo ukaza gutanga ubuhamya byuka bwuko ari umuresbien kandi umurikire cyane birakwereka inzara n'ubushonji bw'uyu mutipe kino kiganiro yagikoze kugira ngo agarure amaranga mutima y'abantu nayaga mukubita ubwo bufaranga bw'inica n'ikize avuge nabi DJ Brian uwitwa yago systeme arimo arakoresha abantu batanazi ni systeme yo gutanga amafaranga ku bantu kugira ngo bavuge abandi nabi ndaguha evidence ibintu ufite ibyihamya namazwi y'umukobwa aranivuga izina rye ndagira ngo mwumve bino bintu kugira ngo mwumve ahantu ibintu bigeze bite byawe aya majwi nyikinira cyangwa urayikinira wowe yikinira ndaho neza reka nizere yuko abantu bose bameze neza njyewe nitwa Isaro nta bintu byinshi ashaka kuvuga ariko ndagira ngo ntange timonyaje ntoya cyane y'ukuntu njyewe yago yamamagaye akansaba yuko nazajya kuri Yego TV show akampa amadorari ijana hanyuma tukavuga ukuntu nari ryamanye na DJ Brian n'ibiki ibindi bintu byinshi bitari byiza birimo guharabika umuntu n'iki njyewe rero nyuma naje gufata umwanzuro wo kutazajya kuri Yego TV show kugira ngo mvuge ibyo bintu kuko ntabwo nzi neza ko nari kuzibabarira cyangwa nari kuzababarirwa n'umuryango wanjye ndetse n'abandi bantu bagiye batandukanye ikintu cya mbere sindi umurezi Jane rero kubona umuryango wanjye wabonye nagiye kuri YouTube kuvuga ko ndi umulesbienne njyamana n'abakobwa n'ibiki ikintu cya mbere byari gushyira icyasha ku buzima bwanjye ndetse n'umuryango wanjye ibyo byose rero nyuma yo kubitekerezaho ni guhamagara yago nkamubwira rero ntabwo bino bintu byakunda ntabwo naza kubeshya uwundi mwana ntabwo najya kuvuga ibintu bitari byo mbese ndamuhakanira arangije araseka cyane arambwira ngo kengo nta kibazo ngo nta kibazo nimba aranze kubikora ngo ariko ngo ibyo twavuganye bizagume hagati yanjye nawe ngo ninzagira icyo mbivugaho ngo nzareba ibizambaho rero sinzi ibizambaho kuko namaze kubivuga redi njyewe nari ndambiwe kubona nyine umuntu ashobora kugenda agaharabika abantu bose uko yiboneye just kuko afite utwana turi hanze ahangaha dufite inzara ashukisha ubufaranga bwiwe bakagenda bakavuga nabi abantu bakagira gute njyewe ntabyo nakoze yago ngenda nishinganishije ndamishinganishije n'inzagira n'icyomba yago azabibazwe kubera yuko njye ntabwo nari gukomeza kureberera yago avuga abandi bantu nabi abaharabika abavuga nabi kandi abantu avuga yibagirwa ko bagira imiryango ibaryirwa ko bafite aho bakomoka ikindi rero njyewe n'inzagira ikintu nzaba yago azabibazwe kandi abantu bose nabo bana bandi hari udukobwa tubona hanze n'udusore bareke gushukwa n'amafaranga kugira ngo bagende bakore ibintu bibasebye ndetse basebya n'abandi kubera yuko at the end of the time bizabagarukira kuko yago nta rukundo bafitiye kuza kuguhereza amafaranga ukajya kwisebya ntabwo uri gusebya we n'umuryango wawe iyo niyo nama nagira abana ari gushukwa na yago kandi bino bintu nibikomeza nakomeza gushukwa abandi bana nakomeza kugira gute ntabwo bizarangirira ahangaha kandi n'inzagira n'icyo nzanaba nazanye no kumpamagara ntera n'ubwoba anabyumvireho nawe niyibeshya kongera kumpamagara ntera ubwoba mbwira ngo uzibeshye ibyo uzagira uti noneho ndabivuze tuzareba icyo uzankora iyo urebye izi chati ndaza kuzihereza umuntu witwa Gaposha zishyireho ni umuntu witwa Rusaro yaranditse ngo hahaha winsetsa suzi ko nakubwiye ngo azampa amadolari ijana hanyuma mvuge yuko natinganye nawe Buriyani undaramubwira ngo waramwemereye se aramubwira ngo mani njewe ntago najya kwisebya ngo nsebye n'undi mwana ntanamuzi tutanaziranye hejuru y'ubusa bivuze ngo izi ni chat uyu rusaragiranaga n'undi muntu
ahita avuga ngo ha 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 ntago byoroshye ahubwo gasigaye kantera ahubwo gasigaye kantera ubwoba ngo sinzabivuge ngo nimbivuga nzabyicuza uyi ni rusaro ndaza kubahereza izi chati zose bivuze iki rero nsoza uyu mutipe kubera inzara nini ngo ni Fabien yiyise yuko ari umukunzi wa Brianne bahuriye hehe byagenze gute reka mbyinjiremo byose rero yego faximana aho ndiho ari naho aha niho mera mbumusesenguzi uzi gusesengura buri kanwa cukumbura navuze yuko hari abantu bashaka gusebya abantu icambere uyu mutima avuga yuko yakundanaga nande na Brianne mwakundanaga ari umutinganye cyangwa mwakundanye mbere yuko umutinganye umurezi bien ubwo ngubwo yes ndabizi niba ari umurezi bien kuko Brianne yarabyaye Brianne nababwiye mu kiganiro cy'ubushize hano kuri 3D yuko Brianne agiye gukora ubukwe ibyo nzana bigarukaho narabivuze yarabyatubwiye ye shuwa sawa gunda yuko ibintu byose mbivuga campinga nyuma ukaza gusanga nibyo nicyo mbakundira DJ Brianne afite ubukwe n'umutipe w'umudiaspora ibyo abantu nago babizi ibyo nabivuze na mbere uyu mutipe yamenyaniye na Brianne ahantu muri sauna uyu mutipe yozaga abantu baba ndi muri sauna urabazi bakuba imziro batsirita aka niko kazi uyu mutipe wihishe mu nzahuke yakoraga yatsiritaga abantu imbyiro icyo gihe Brianne yaratangiye kugira izina akajya muri iyo sauna uyu mutipe akamutsirita uyu mutipe yibwira yuko yaba ari umusheri kuko urabiza abantu batsita hari gihe bagera kwitako bakagira ku kibuno babemerewe kugitsirita bakagera kunda rwose inda barayitsirita bikemera iyo mpamvu umugore wanjye atazajya muri sauna cyangwa ajya muri masare rwose ngo uyu mutipe ngo ni Fabien ni umwe mu bantu bari bazi gutsirita byoroshye binakomeye bikamuha amahirwe yo gutsirita umuntu witwa Brianne yamukora ku mubiri akumva n'umusheri we bigera aho ngaho DJ Brianne ni umuntu sociable ukunda no kugurira abantu akabari yakoreyemo biragoye kugira ngo natange round ku matebo y'abantu uyu DJ Brianne bamubona uyu nguyu uyu mutipe uri kumwitirira bakabona n'umushonji batangira kujya bamugira inshuti bakamugaburira bakamugurira icyo kunywa izo nzoga batangira kujya baba inshuti bisanzwe ariko Brianne azinga ari gufasha umuntu ugize gute umutsiritu n'ababaye uyu mutipe akaba afite kageso ko gusabiriza no kwanda gukora akirwa atera amashida abantu nakubiswe nababaye nabuze inzu nabuze Brianne atangira kujya mu wabwo buhumbi veni parani Brianne atangira kumufasha gutyo birangira uyu mutipe yishyize mu ntambwe 90 zo kwita yuko bakundanye nyamara ntago bigeze bakundana no uramba baranibiza no kumfasha mpamagare DJ Brianne mu kiganiro nubishaka ndahamagara DJ Brianne mu kiganiro aranyita bas mese mbishaka ahubwo cyane nakora amayinite mfite wa mumpama agarira cyangwa nkashaka voice note ye nkayikina muhamagara siyo byiza se ko utagukina voice note wiki wa wiki bigenza gute iba kuri Instagram ya bebe. Avuze ngo iki? The Ben apostinze ifoto ari kumwe na coach Gayel. Ati brothers. The union. Let's build and take over the world. Shirahisha idarapo by'u Rwanda. Ninde wari uzi bibi njewe nari mbizi ambaga ikiganiro kigufi nagiranye na The Ben kuri telefone nje nawe duherukana yambwiye yuko agomba gushaka systeme
akarangiza bino bibazo bye na kocga ye kubera iki abantu bazi Mugisha Benjamin numwe mu bagabo bakunda amahoro yaravuze ngo sinkene y'umwiryane hagati yanye na kocga ye kubera yuko ejo nzamukenera nejo nawe yanyenera reka breaking news right now nta nundi muntu nabivuga hano muri industry breaking news come breaking news shop achira reka ukora iki The Ben ari we Tiger B after concert giye kubera muri BK Arena ya one man show iyo ni concert igomba kuba uyu mwaka utararangira izabirimo umuntu witwa Otile Brown izabirimo umuntu witwa Diamond Platinums yego na buri muntu wese wakoranye collaboration na The Ben bro ibyo ni ibintu nzi Naganire na Mugisha Benjamin ambwira yuko akeneye kibazo we na coach gere bafitanye birangira ari nayo mpamvu uri kubona iki imiriro The Ben ni umuntu ukeneye ubwumvikane The Ben ni umuntu wagiye kwishakira coach Gayeri aramubwira ati bro ko turi abavandimwe twabirangije reka tubirangize turapiki amafaranga urayafite nanje ndayafite bakubwira yuko The Ben numwe mu bahanzi muri East Africa barimo kubaka inzu usibye umuntu witwa Diamond Platinums nta wundi muhanzi muri East Africa uzaba ufite iyo nzu yaye ndi jumwe bari kumwubakira oya hano hani Kigali hano ya Jimmy Muyumbu iri hehe iri muri TZ iri muri Tanzania ari naho witwa Pamela amazi iminsi kubera business batangiye ya hospitality batuma mvuga ibintu byinshi bro Abi fucking who here with for facts man original original Uyu mugabo ngo ni The Ben we numugore bafasha amafaranga menshi bayashora hano mu Rwanda ndetse no muri Tanzania aho bafite ibikorwa byama hoteli bafite ama company y'ubukera rugendo ari naho uwiceza pamera amazi iminsaba bro kuki utemera ko facts man none se ndabanze kubyemera ari uwadanga Maximani wada. Ari nayo mpamvu umuntu witwa The Ben yafashe umwanzuro akavuga ngo rekanishakira umuntu witwa Coach Gayeri. Kubera iki? Ibi bintu birici zina ryanje ariko binice n'izina rya Coach Gayeri. Turi abavandimwe ko twavanye mu ndege. Turi kumwe muri Leta Zunze z'Amerika tugiye gukora indirimbo kwa Diamond Platinums muri Tanzania. Turi abavandimwe. Turimo turapfa ibintu by'ababwabwa. Ikintu cy'ambere Melody ntandusha amafaranga ntandusha ubustari barimo barapfa ibintu by'ubwabo kandi amafaranga barayafite bwabwa ni ibintu bidafatika byibura mu magambo magufi amabwabwa abanze iryo jambo nyambwabwa isono cyacu rekize amabwabwa ni amabere y'imbwa cyangwa ibiva mu mabere y'imbwa kandi gatubyita barimo barapfa ibintu bidafatika Ariko The Ben wakeneye umubano wimbitse kuri nde kuri coach Gayeri ndetse na industry abantu bazi The Ben bamuzi n'umuntu utagira umutima mubi The Ben he's a humble man The Ben he's a good guy bro nta mutima mubagira ari nayo mpamvu yafashe ya mbere ajya kwishakira coach Gayeri aramubwira ngo turapfa iki musaza niba tutarakoranye ejo byazagenda neza tugakorana amakuru mfite umuntu witwa The Ben afite concert igomba kubera hano mu gihugu cy'u Rwanda ni concert izaba ihagaze ibihumbi 300 by'amadolari izabera hano ku butaka bw'u Rwanda miliyoni 300 z'amanyarwanda concert 400 gute izaba ihagaze gute mbere gato yo kurahira Mugisha The Ben yagiye mu Ruhengeri afite ibikorwa ntari buvuge avayo afata rutemikirera rya Tanzania amasaha 28 aragaruka aza mukurahira kwa His Excellence ubwo ndi kukubwira schedule mbanye wumvishe ahantu Faximan abera kasongo yihwa mu mitekerereze ya yuwitwa The Ben yarafite guhura nane na Coach Gayeri kora hangaha dushimire The Ben kwanza umutima w'urukundo Braxman original reka dushimire byibura urabona yuko mu gihe bamwe barimo gushaka amafaranga yo gusebya abandi uwitwa Mugisha wavuga ati amafaranga ndayafite ndi gusinya amakontra menshi amafaranga ndayafite muri business zanjye ndarinda shwana n'abantu kubera iki mfite urufito rwanjye The Ben niwe muhanzi ugiye kuba afite inzu ya mbere mu Rwanda nyeka yuko azaba akurikirwa n'umuntu witwa Diamond Platinums kuko akubwira yuko The Ben yaguze inzu
ihagaze amafaranga nakugira n'umubare wayo arayisenya igwa hasi yose abatipe mu gacinjuro baraza bagura inyumu bagura kunjawuru bagura ku bintu by'ibiro ibintu byashaje arongera rimara zamukinyi arimara zamura inzu nshyashya ibi nibyo bakwereka ko amafaranga n'ubumuntu ni ibintu bibiri bitandukanye yego hari abantu bafite ubumuntu bafite amafaranga hari abantu bafite amafaranga badafite ubumuntu twisubireho twari turisha aho niho mbera Foxman inde Foxman original ka original umuntu narababwiye ngo 2024 2025 ndi umwe mu bantu bagiye kuzengereza iyi showbiz ngiye kubakubita ikintu bitimiriro icyo giye Fabien rero byahise bimuha uburenganzira bwo kwishyira mu mwanya yuko ari umusheri wa DJ Brian rero nandwo yakwemera none se umuntu uramwita umutinganyi mwabanye ari umutinganyi ubizi katingana munabana nk'umugore n'umugabo hari abagabo bamwe bimbwa dufite muri iyi mihanda bibeshyera ngo nari uyu n'uyu ntabwo mvuze izina rye hari abagabo dufite gute dufite muri iyi mihanda bazi kwirata inkovu z'imiringa narongo uyu naryamanye n'uyu netana n'uyu nasemanye n'uyu ibyo biramarira icy'abanyarwanda birakwereka inzara y'uyu mutipe ngo ni Fabien bigahurirana nuko yago akeneye abantu badefanda amakosa ye banajya ku ruhande rwe ariyo mpamvu buri muntu wese uri kuvuga yago neza uri kubona ngo big energy geta yuti nantu batavuzemo yago abo nitango nabakunzi be bitwa bayoyomye batazi nibyo barimo njewe bano bantu bari kwandika muri comment ngo big energy nta nubwo bazi ngo ninde wapfuye ninde busketa arabarusha ubwenge ibaza abantu bo kurushwa ubwenge na busketi ninde wapfuye ninde barimo barareba ibiri muri titre na introduction bagetaza ngo big energy ngo hejuru ngo yongo kamarade ngo mujyani wawa ngo mujyani ndera ntago muzi biri kuvugwa mu kiganiro ni ibiki yego nabashije kubona chats bishoboka ko ari za Brian na Fabien ko nazibonye ku mbuga nkoranyambaga cyane Instagram naye ndasifite naho Fabien yandikiye Brian suppose ko kubona amazina nditseho Fabien yego ndimo ndabona nadawo pepa ya yo muri iyi WhatsApp ari foto ya DJ Brian niba ntari kwibeshya yanditse agira ati Brian ndebye ikiganiro cyose bariya bagabo bakoze mbonye bakuvuze nabi cyane ariko gusaba imbabazi buriya mutipe w'umunyamakuru twavuganaga kuri telefone nazi ko ari kundi kodinga yarabizi none ndabona yarabishyize mu kiganiro ayo namaco yinda ndakwinginze mbabarira amakosa ndayemera wibijyana muri ribo Brian ati man mfite aho ngeze izina ryanjye mfite abana ndeberera rero sinareka ngo munyangize izina ntibibaho arongera ati rib igomba kubikemura Fabien ati none se urambabariye ihangane we kubyegereza umutima Brian ati ngomba kuza kukurega muri rib ya gatsata byarimba nkajya ku cyicaro kuko mwakabije kabisa Fabien ati okay gusubishatse wambabarira pe kuko bafashe amajwi nabizi bamfashe amajwi n'ikoresha kwandika ngo ubwo gusa nange nabigizemo amakosa niyo mpamvu bigusabiye imbabazi Brian amuha voice note y'amasegonda 25 nazi kiyarimo Fabien arasubiza ati reka mbabwire bagisibe ihangane yego arongera ati nange byambabaje pe Brian ati ibyo ni ibyanyu Fabien ati mvuganye n'uri ya mutipe w'umunyamakuru agiye kubwira kiriya kigabo barahita bagisiba Fabien ati na ko Brian ati ibyo ni ibyanyu izi chati ni za mbere y'itariki 12 z'ukwezi kwa gatandatu 2024 kwanze izi message ni message zanditswe mbere y'itariki 12
z'ukwezi kwa gatandatu maybe kare 2023 sinzi umwaka ko ntaguro kuri WhatsApp. Brian ise yandika agira ati nguhaye iminsi itatu uriya muhungu naba atarasiba ikiganiro cyangwa ngo ukore ikiganiro uvuguruza ibyo wavuze. Post ikurikiraho ni ikiganiro kindi yakoze ku munsi wejo Fabiane kuri Yago TV show. Ku munsi wejo ni ikiganiro kirimo n'amagambo atoroshye. Mwese gatoya. Nahise nandikira uyu mugabo witwa Fabien. Ndagira ngo uhereze amagambo namwandikiye. Kongere ntago njya ndya ruswa nta n'umuntu nsaba bro. Ye uranyemera nziguhereze? Oya ndakwemera zimpereze. Ndaziguha uzikinire wo bwawe nibyo byiza kuko twese turi abanyarwanda. Ni munyanga big energy njewe nzabakunda bro nzabakunda kweri impamvu ingiye nahise mbona post yashizeho ndamwandikira aya magambo giye kunsomera hanyuma mitemba kinira iyo voice note ya mine yanditse agira kuri post ye ati bano mukurikira kuri status yanjye ibyo nushaka twageze kuri ya nushaka nubishome mbatemo fire yego aha niho ugiye bwo nokumbira sinzi binashaka kuvugaho n'iki byose mwandikira ngo iki kamarade eta yandika ati brother uzafungwa ntiwongere kuvuga kuri Briane kandi ngugereye inama kubera ko ibintu byose wavuze kuri Briane harimo ibigize ibyaha n'uguharabika hitukina iyo voice note yampaye zafungwa babone ngibintu byose navuze n'uguharabikwa menyana na Briane ntago waruhari dukundana ntago waruhari ibi nibyo amatekanje nawe ntago yazi nibyo ushingira kukivuga ko ndi guharabika kuba nakoze ikiganiro kivuga ku mateka y'ubuzima bwanjye uko nakuze uko naje Kigali abona menyanye nabo abona huye nabo mu buzima bwanjye nikose ntabwo nagombaga kumusiga rero nawe ari mu bantu twahuye mu buzima bwanjye nkuko na Pastor Togene namuvuze nkuko navuze na Kamaro kare wanzanye mu mihanda bwa mbere social media mvuga ko naje ikigare numva ngomba kuzaba umustari cyangwa umuhanzi kuba rero mvuga ko umuntu twakundanye kandi simubeshyera warakundanye wabaye inshuti nzibyo namufashe nzibyo namukoreye niba bigize icyaha azandege nacyo nzitaba isabire imbabazi kandi kindi ntago neze kongera kumuvugaho ukundi cyane cyo kiganiro cya nyuma kivuga ku nkuru yanjye nawe nkoze sinzongera kugira ikindi kiganiro muvugaho sineze kongera kumuvugaho nzakora ibiganiro bivuga ibyanjye muri ibintu byanjye kwanjye sineze kumuvugaho kandi sinegeze muvuga nabi haraho ubonye mutuka haraho wegeze ubona musereza nahamwe vuga ko twakunye vuga ko twasangiye kuvuga ko ari byo namufashije n'ese uko ndana n'umuntu nakintu umufasha nacyo mumarira oya kamarade nawe aho ngaho rwose okay ngayo nguko reka hari nayo mpamvu ugiye kumfasha tugasoreza kuri iyi post ya nyakubahwa minister yego ni minister w'urubyiruko Dr. Utuma Twishima Jean Paul Abdalla akaba ari minisitiri w'urubyiruko hano iwacu mu gihugu cy'u Rwanda nubundi bya biri mu ngingo tugomba kuganiraho uyu munsi ya numwe mu bantu barebera hafi iminyidagaduro dore ko ayoboye urusi uyu numwe mu bagabo dukwiriye gushima mbere yuko usoma iyo post ye numwe mu bagabo twinginze abantu bashinzwe abajya muri cabinet rwose mutubabarire utuma twishima yongera garukemo kubera iki naho gira ibintu bibiri bitatu Minister Utuma Twishima numwe mu baministri bakiri bato kandi bakurikiranira hafi showbiz kandi neza bigaragazwa n'iki yitabira Genius Comedy ni generation Z mu bijyanye n'urwenya n'abakiri bato arabyitabira ndetse banamuha n'intebe yo kwicara muri VIP akavuga ati no njyewe nakwicara inyuma yitabira amwe mu makonseri y'abahanzi ahamagara ba Kevin ahamagara ba influencer ababyinnyi ba General Benda nabande na ba Titi Brown barahura bagasangira bakaganira ubona ko rumwe mu bantu zikudiringa n'ibibazo byici by'urubyiruko ari nayo mpamvu
ababishinzwe bakwiriye kudufasha bakongera bakaduha minister utuma twishima akongera akayobora runo ruganda runagoye ruri mu rubyiruko soma post impamvu nari nkomoje kuri icyo ngicyo mu minsi ishize ubwo mu gushyuha cyane kwibazo bya The Ben ndetse na Bruce Melody numva mu mwaka ushize wa 2023 utuma twishima Jean Paul Abdallah yatanze igitekerezo avuga yuko bataga kwiye kugeza ku rwego byakabaye kwangana byaguma kuri show business muri rusange uyu munsi yongeye nk'umwe murebera hafi imyidagaduro yahani wacu mu gihugu cy'u Rwanda akora poste agira ati nabanje gukeka ko ibyo uru rubyiruko rurimo ari ugususurutsa muri show business hajemo ibyo kuvuga uturere abantu bavukamo n'inyangarwanda narikanze yago Godfather Emirene Sky2 nabandi ETC akanyoma gutukana no kubeshyerana si umuco mubiveho akanyoma Rwanda muturebere ko nta byaha bari gukora urakoze cyane okay tujye na kibazo na nenda kuvuga ngo wareke ngasoma ibitekerezo bibiri byonyine icya Sadat Munyakazi n'icyayago ubundi ukagendera rimwe nta kibazo Sadat Munyakazi yagiye munsi Sadat Munyakazi n'umwe mu bantu banini cyane wabaye perezida wa Rayon wacu wabareyo umwe mu bagabo babahanga kandi bakumbuga nkoranyambaga ugerageza guhuza cyane kugwa by'urubyiruko cyane yisanisha narwo kuko nawe ni urubyiruko yanditse comment agira ati mwaramutse amahoro nshuti muvandimwe Jean Paul Abdallah goni hendo ya minister Dr. utuma twishima nibyo koko barumuna bacu bamaze iminsi bakoresha imvugo zidakwiriye ku muryango by'umwihariko aba ba jeune nge ubwanje numva ibibindeba nkamukuru wabo reka nemere ko ibi bidakwiriye ariko kandi mporane umutima unyemeza ko tugifite igaruriro ntago navuga ko ndi inshuti y'urubyiruko hari aba jeune ntagiriye inama yo kuva mu Rwanda yo kuva mu mwanda yo kuva mu mwanda w'inzangano amakimbirane n'amacakubiri arongera kwesha hashtag Dr. Tuma twishime akoresheje yago Godfather Emirene Sky2 munkundiye naba umuhuza tugakemura ibibaganisha habi kuko ni mu nyungu za twese z'abanyarwanda kandi ntago yaba ari yo nshuro ya mbere mfashije abajene kumvikana bamwe muri mwe murabyibuka akora nuza yiwe Sadati inshuti y'urubyiruko nushakurekeraho ngaho indi yireke si ngombwa iyo urebye iyi tweet ya minister ayizanye cyangwa ayipostinze bishingiye ku magambo witwa Yago Pondati yavuze yuko Godfather ari inyangarwanda ndetse ari umugogwe akavuga yuko nguyu muntu wangisha abanyarwanda iyi show busy uyu muntu uri kwangiza show busy ni kimenye ntaga ari umunyarwanda numugogwe bivuze ngabagogwe bose ntaga ari abanyarwanda kandi abagogwe nanahantu ubundi batandukaniye n'abanyamasisi n'abantu babiri bari muri umwe ni nkuko bavuga ngo irusizi ni cyangu umbwire mpamagara umuntu abigusobanuye neza ubyumve right now abagogwe baba mu karere ka Nyabihu kandi ni kamwe mu turere 30 tugize u Rwanda right ndetse gatoya ye mu bigogwe ni Nyabihu right ni kamwe mu turere 30 tugize u Rwanda na nyuma ariko yo gukora icyo kiganiro yago yakoze ikindi kiganiro asaba imbabazi ariko bya nyarureshwa ndanabigarukaho ubyita gute byanyarubeshwa ndabivuga ndakubwira impamvu iyo umuntu asabye imbabazi akongeraho ngo ari bivuze ngo ntagaba yemera imbabazi yasabye n'umumaro w'imbabazi ari gusaba
umuntu wamwe uri tukiganirire ugatoya natanyita aba nta kibazo turakomeza nganya ni muto kiganiro cyabakirekire cyane ushaka turekira aho ngaho yego uyu yagakimara kuvuga gutyo abantu bahise bumva yuko harimo ibintu by'amacakubiri kuko Godfather avuga ikinyarwanda Godfather numwe mu bantu bashyira itafari muri industry erega twese ntago twaba beza nagariko twavuga ibintu byose nkuko byakagombye Godfather numwe mu bantu bakoze fundraising y'umuntu witwa TT Brown agifungurwa abona amafaranga yishyurirwa inzu akora ibikorwa bigiye bitandukanye Godfather muri aya matora numwe mu bantu wakoraga campaign zo gushishikariza abanyarwanda gutora kandi bagahitamo neza ndetse yanakoze space ari kwamamaza umukandida wa RPF inkotanye icyo gihe minister Abdallah tuma twishima yari ariho kuri iyo space unkurikire turi kugenda hari umuntu witwa Tito Rutaremara umwe mu nzu z'ibitabo honorable Tito Rutaremara umwe mu basaza bakuru yaba muri FPR inkotanye RPF ndetse no mu banyarwanda b'inararibonye arimo yego hari ho Bruce Melody hari ho The Ben hari ho Bwiza hari ho Mama wa Rwagasabo hari ho Alex Muyoboke no Puja nabandi uri kumbwira ngo niba twaba tugeze ku rwego inyangarwanda yakoresha abo bantu twaba tugeze hehe bivuze ngo witwa yago hari umurongo yarenze usibye ko tubivuga mukatuvugiriza induru mukanatwanga nta muntu wanga yago nababwiye yuko yagara umwe mu bantu bazi gufasha yahinduye ubuzima bw'abantu ahubwo ikintu kimbabaza nuko abantu batipe ntabwo bakurikirana ibiganiro byanjye ndi umwe mu bantu bavugiye yago ariko niba ufite ibyiza nzabivuga niba ufite n'ibibi mbivuge buri muntu wese wo muri Uganda afite ubwoba Emile afite ubwoba Sky tu yatitiye yagarenda kwinyarira nabandi ego nizo mvugo kugoresha nta kibazo ninde wowe ntabwo ufite hosting Sky tu ntago wagira ubwoba bw'umuntu hosting ahubwo reka tugira ubwoba bwa uru ruganda rurimo rurerekeza niba byajemo naribwe aho minister yicaraga kotinga bivuze ngo yago afite ubwoba Sky tu afite ubwoba we yatitiye yabuze nuko ava mu nzu uwitwa Emile newe n'ibiganiro kubikora byamunaniye kubera ubwoba bivuze iki rero bivuze ngo niba tugeze ku rwego umuntu agira ubwoba ari mu kiganiro tugomba koga magazi amazi ntakiri yayandi wakoze cyane Romeo ukibera nk'igikeri cyane yewe ni fax man ibi ni ibitekerezo byanjye bidakuraho iby'undi muntu wari wese niba reka nsabe none habakunzi ba yago a big energy mwebwe mwayobye ni muze muntu ke muri comment ntabwo babazi n'ikipitsi irwana ninde yego nibutse abadukurikiye ko ji ya fresh wa diru ya mbere ari sana juice yo mu gakombe ni ji ya fresh kabisa ifite uburyohe ntagereranywa ni ji iboneka kuri alimentation zose zigiye zitandukanye kuma supermarket atandukanye ndetse n'amabutike muri quartier iyo sana juice yo mu gakombe iriyo iragura ibiceri 300 byonyine ubundi ibintu bikajya ku murongo yafuza kwiga imodoka abo nabarangira kwa mwarimu Kerema ni hano Nyamirambo ni mu cyapa cya taxi kizimanuka nzo karengo 888 3727 ukishyura umaze kubona ubushere bwo gutwara ariko mfite ikibazo kuva umunsi Pastor Claude ankora ku mutwe cyagenga ari kunsengera umutwe uri kundya buri gihe kuki ubihuje gutyo se eh man wibihuza bimaje kumbera oya bihuza bidahurika reka ngushimire cyane Faxman original wakoze cyane reka nsuhuze kandi nshimire abakunzi b'ibiganiro byanjye ndetse namwe munyanga mukomeze uko munyanga mba breast uko munyanga abantu bakankunda uko munyanga imana ikamumugisha cyane yuko atari mwebwe mana none nabonye hari n'abantu bazi kwishyanutsa bambwira ngo nzacyura umugore nkawo namwirukanye
ariko ibaza abantu bakajya muri comment ibintu bya showbiz bakabihuza ngo naniwe kurera umwana ngo umugore yarakunaniye ngo genda kumucyura ndacyura umuntu ntirukanye wakoze cyane Romeo turi kumwe kandi na Sana Juice yo mu gakombe ni ji nziza ni ji wabona muri alimentation yes ikwegereye ni ji wabona muri supermarket ni ji wabona kuri boutique ikwegereye harimo mango apple ndetse na cocktail ku nisobanuro amakuzo karindwi 8/12/13/44 kubifuza kurangura Sana Juice yo mu gakombe uburyohe ntagereranywa